Gufata umwanya nk'uyu wo kwibuka ababyeyi, abavandimwe ndetse n'inshuti bari abakozi b'inkiko z'ubushinjacyaha ndetse na Minisiteri y'Ubutabera ngo ni igikorwa gishimisha babuze ababo ngo kuko amazina yabo n'agaciro bari bafitiye igihugu bidateze gusibangana. Ni igikorwa cyiza cyane twishimiye kuko ni igikorwa cyo guha agaciro abacu bazize Jenoside kandi bigatuma buri gihe duhura tugakomezanya dukomeza kwibuka abacu ngo ntibazime. Nk'imiryango yabuze ababo bakoraga mu nzego z'ubushinjacyaha n'inzego z'inkiko ndetse n'abanyarwanda muri rusange, ni ukubaha ubutumwa bwo kudaheranwa n'agahinda tukiyubaka tugakomeza kuba imbaraga z'igihugu duharanira ko ibyabaye amateka yabaye mabi ya Jenoside atazongera kugaruka ukundi. Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga Dr. Faustin Nteziryayo yagize ubutumwa agenera abari mu nzego z'ubutabera n'abanyarwanda muri rusange. Ni ngombwa yuko nkatwe turi mu nzego z'ubutabera muri rusange ariko n'inzego z'ubucamanza n'iz'ubushinjacyaha by'umwihariko tuba ku isonga yo kubahiriza amahame yo kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni ukuvuga rero ko abatatiye izo ntego kandi n'izo nshingano ni ngombwa ko bakomeza gushyikirizwa ubutabera, ariko noneho twebwe turi muri izi nzego muri iki gihe bigomba kuduha umukoro ukomeye cyane wo kugira ngo turushe kubaha amategeko, kubera ko uko twubashye amategeko niko twubaha uburenganzira bwa buri muturarwanda. Abibutswe kuri uyu munsi ni abari abacamanza 51, abakozi b'ubushinjacyaha 40 ndetse n'abari abakozi ba Minisiteri y'Ubutabera 16, bose bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Uwitonde Providence Shadia, I Kigali. Nabo barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo muri yahoze ari komine Mubuga, ubu ni mu murenge wa Munini mu karere ka Nyaruguru. Baravuga ko nubwo hari imibiri imwe n'imwe y'Abatutsi bishwe muri Jenoside igenda iboneka igashyingurwa mu cyubahiro, ngo hari indi myinshi kugeza ubu itaraboneka bashingiye ku mateka y'ubwicanyi bwahabereye muri aka gace, ndetse bagasaba ababa bafite amakuru y'aho iyi mibiri iherereye kuyatanga. Tuyisenga Adolphe. Abarokotse Jenoside bo mu cyahoze ari komine Mubuga ibi babivugiye mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gice, banashyingura mu cyubahiro imibiri 79 y'abazize Jenoside yabonetse. Abashyinguye babo mu cyubahiro muri uyu muhango bavuga ko baruhutse ku mutima. Byaribyo twaruhutse ko twamubonye, byaribyo tuhangayitse cyane ariko ntitwari tuzi ko tuzamubona, ariko turashyize turamubonye. Kwicara gatukaba ati abandi barabashyinguye mu cyubahiro, abacu ntibashyinguye mu cyubahiro, ariko noneho kuva mama tumushyinguye mu cyubahiro hamwe n'abandi, ubu turumva tunezerewe, agatima kagiye hamwe kuko nawe agiye aho abandi bari. Turumva twishimye mu mutima kuko iyo tubonye abantu twashyingura mu cyubahiro ntabwo dukomeza kwikanga ngo se ngo twahura ejo bundi twahura, tumva ko twabashyinguye tukamenya n'aho bari tukajya tuza kubasura. Muri iki gice cyahoze ari komine Mubuga no mu nkengero zaho ngo habereye ubwicanyi ndengakamere mu gihe cya Jenoside, ku buryo kugera n'ubu hari abarokotse batarabona babo ngo babashyingure mu cyubahiro. Twebwe nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 94 by'umwihariko muri kano karere ka Nyaruguru, hari imibiri myinshi y'abashitabonye ahantu yaguye, by'umwihariko nkanjye ari mu muryango w'abantu batanu, ababyeyi, abavandimwe, nta n'umwe nigeze mbona. Twashyingura umubyeyi wacu umwe, mama, ariko ari kumwe na papa we ntabwo baramugaragaza. Uyu munsi rero twishimiye kuko tumushyinguye mu cyubahiro mama. Bifuza ko ubuyobozi ndetse n'abandi baba bafite amakuru y'ahakiri imibiri y'Abatutsi bishwe muri Jenoside bayatanga kugira ngo nayo ishyingurwe mu cyubahiro. Kuko aho bakuye umukecuru niho n'umusaza nawe ari. Twasabaga rero ko abo bantu bahamushyize rwose nawe bamutwereka, nawe tukamushyira hamwe n'abandi, niho twakumva tunezerewe cyane. Iki gikorwa kibaye cyadushimishije, twururutse, ariko twadutse n'icyifuzo cy'uko n'abandi tutarashyingura mu cyubahiro twababona twabashyingura mu cyubahiro kibakwiye. Myinshi muri iyi mibiri yashyinguwe mu cyubahiro yagiye iboneka mu bikorwa by'iterambere biri kubakwa muri aka karere nk'imihanda, nk'uko bisobanurwa na Muhizi Berthe, umuyobozi w'ibuka mu karere ka Nyaruguru. Bitewe n'ibikorwa byagendaga bihakorwa by'iterambere by'akarere, niyo mpamvu hagiye haboneka iyo mibiri. Mu buhamya mu byo twavuze mwagiye mwumva inzira Abatutsi bagiye banyura, izo nzira cyane cyane aho twashyinguye uyu munsi twaherekeje bagiye baboneka, tukaba tunezerewe nk'umuryango ibuka ko
hamwe n'abarokotse jenoside duhagarariye nabo bari bari hano twabaherekeje mu cyubahiro abantu bacu. Imibiri 79 yashyinguye mu rwibutso rwa Munini yakuwe hirya no hino mu mirenge nka Munini, Kibeho na Rusenge. Mu rwibutso rwa jenoside yakorewe Abatutsi rwa Munini hakaba ari hasanzwe haruhukiye imibiri y'Abatutsi bishwe muri jenoside isaga 13,000. Tuyisenga Adolphe mu karere ka Nyaruguru.